Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Kumoka TV na mungu abanyarwanda Jesus Kristo mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi ngira ngo urabibona iyo ubona ibiti inyuma yanjye menya ngo sinkiri muri Mongolia nibereye ahandi hantu. So ahantu nibereye rero muri aka kanya nibereye ahantu bita muri Portland Maine. Nkuko nababwiye muri video nakoze ku munsi w'ejo nababwiye ko aha hantu umuntu bita Serge Ndayizeye waraditahuka ndetse n'ibindi bigarasha bigenzi bye birimo n'uwitwa Ignace Rusagara utuye muri uno mugi mpagazemo wa Portland Maine bavuze ko ngo ntashobora kuhagera ngo nima ndakagaba kuko sinzahagere nkoka byaramwe ejo nakoze video ndi downtown nkoze video noneho ndahantu nanone hegere na downtown njya mumumva urusaku rw'amamodoka n'ibiki byose impamvu nkoze ino video ni iyi uwitwa Rusagara usanzwe yashaka kwigira ngo umuntu ngo buzinga ibintu ngo bijyanye n'amategeko n'ibiki byose yirirwa moka ku mbuga nkoranyambaga n'ibiki byose aharabika ubuyobozi bw'u Rwanda abeshya n'ibiki byose yari yaravuze ngo ntago nshobora kuhagera ariko uyu munsi yewe namwiyeretse ndamwiyereka ndamwani this is me Jesus Kristo wa mipango nanamufashe n'ifoto ndashaka kuza kuyereka abanyarwanda ibi byose impamvu mbikora ni ukubera iki ntabwo mbikora kugira ngo wenda njyewe ngo ntere abantu ubwoba ntabwo mbikora kugira ngo ngire gute just ni ukunyomoza ibintu aba bantu birirwa babeshya n'ibintu birirwa biyemera ngo bashobora ngo kuba ngo bahemukiramo umuntu n'ibiki agosha mwogahambamo ibi bintu ngiye kubabwira nta wundi muntu uzongera kuba yabibabwira mu buzima bwacu muzapfa muri bihone muzapfa muri ibigoryi nk'iki cya Rusagara nticyanamenye n'igihe nagifotore ino foto cyo gira aho ngaho nyine ari ikijiji gusa ako sisha Rusagara washatse umurimo w'amaboko ukareka gutungwa n'ubuceri bwa YouTube wirirwa kuvuga amahombo wirirwa kuvuga amate ubu urabona ibi bintu bizagutunga ubwo si yabanza nanjye kuba ndi umuntu wakugira inabi sinari gufata nibuye nkari gukubita muri icyo gihori hori wogamba ariko noneho ibinyoma byanyu biragenda birangira ibinyoma byanyu birimo biragenda birangira ngira mwarayibonye uwitwa twagira mungu yaravuze ngo ntago nshobora kugira ngo za Belgique kuko ngo bafiteyo ngo abantu ngo bahita bamemukira n'ibindi byo nageze mu Bubiligi indani ndanamushaka ngo tuganire ibyo yavuze azabivugira kuri kamera za Kasuku Media TV ndamubura none nameni ndahari ngaho mugende mwumve ko ayo mabwa mwirirwa muvuga abantu bamaze kuyarambirwa abantu bamaze kubamenya ibyo mwirirwa mubeshya abantu mbwa mwe gusa ako mubona u Rwanda mwarufata mwo gahamba u Rwanda mubona mwarufata kuri ubwo bwenge kwe Maître Rusagara agenda umenye kuri imbwa nyambwa y'umurizo zimwe bita bobizi misaka cucu kuma nina empesiri senji sanke